Turakomeje n'igice cyacu cya kabiri. Igice cyacu cya kabiri turagitangirira ku byanditswe biri muri Yeremiya. Igice cyacu cya 29, umurongo waho wa 8 n'umurongo waho wa 9. Umva amagambo ahanditse. Umurongo wa 8 uravuga ngo, uko niko Uwiteka Nyiringabo Imana ya Isiraheli ivuga iti, ntimukemere ko abahanuzi bo muri mwe babahanurira, n'abapfumu banyu bakabayobya, kandi ntimukite ku nzozi mujya murota. Murongo wa 9, kuko babahanurira ibinyoma mu izina ryanjye, sinabatumye, niko Uwiteka avuga. Uwo ni murongo wa 9 n'uwa 8 mu gitabo cya Yeremiya igice cyaho cya 29. Ntimukemere ko babahanurira bababeshya, ntimukite ku nzozi kuko babahanurira ibinyoma bababeshya, sinabatumye, niko Uwiteka avuga. Yende byanditswe muri Yeremiya. Urebye ukuntu Aburahamu yabaye intumwa, ukareba ukuntu Mose yabaye intumwa, ukareba n'ukuntu yabaye intumwa, ukareba intumwa zose zabayeho na Yesu ubwe, uburyo yatumwe n'uburyo yahanuwe. Kumva umuntu akubwira ngo ndarose umugabo w'Umunyamakedoniya, ngo mpita numva ko ngo Imana imbwiye ngo ninambuke njye kwigisha amahanga, icyo ni iki? Sinatangiye nkubwira ko Yesu mu kwigisha kwe abamwemeye, uyu mugabo yabafungaga akabica akabicisha akabafungira mu masina kujya akagira gute? Ibyo sibyo twabere, sibyo twahereyeho. Icya kabiri, ntatubwiye ko kujya kuba intumwa kwe no kujya kwigisha amahanga ngo byaba byaratewe nuko yaba yararose uwo mugabo w'Umunyamakedoniya amubwira ati ambuka uze udutabare, gagahita yumva ko agomba kujya kwigisha ijambo ahatandukanye naho Yesu yavuze n'imbago yatanze iryo jambo rye ritagomba kurenga. Wabuze impamvu Pawulo arimo kuvuga ayo magambo? Reka iyo mpamvu nyikubwire. Reka mbanze ngusomere umurongo hano utabaho, mwite gutyo. Izi evangeli zose zirawanditse. Reka nguhe urugero mu byanditswe na Luka igice cye cya 24, rero ku murongo wa 44 umutwe hari uravuga ngo Yesu asezera ku bigishwa be. Aravuga ngo maze arababwira ati, aya ni amagambo nababwiraga nkiri kumwe namwe yuko ibyanditswe kuri njye byose mu mategeko ya Mose no mu byahanuwe no muri Zaburi bikwiriye gusohora. Maze abungura ubwenge ngo basobanukirwe n'ibyanditswe ati, niko byanditswe ko Kristo akwiriye kubabazwa no kuzuka ku munsi wa gatatu, kandi ko kwihana no kubabarirwa ibyaha bikwiriye kubwirwa amahanga yose mu izina rye bahereye kuri Yeruzalemu. Nimwe bagabo b'ibyo, kandi dore ngiye kubohereza ibyo Data yasezeranye, ariko mugume mu murwa kugeza ubwo muzambikwa ikamba rivuye mu ijuru. Uyu murongo kimwe n'indi ugaragaza yuko Yesu ngo yaba yarishwe nyuma yo kwicwa agahambwa, nyuma yo guhambwa akazamurwa akajyanwa mu ijuru, igihe kikaza kugera akabonekera abigishwa. Ibyo nta bantu benshi barabizi, ariko mu masomo turangije ejo bundi atwereka ko ibyo bintu bitigeze binaba. Cyo kuvuga ko Yesu yapfiriye abantu twabonye ko mu mategeko bitemewe, tubona ko batubwiye ko yapfuye amasaha batubwiye yapfiriyeho batayemeranyije, tubona ko hari abatubwiye ngo mbere yo gupfa yanyweye ku nzoga irimo sumuruna, abandi bati ntaguye yinyweye, tubona yuko yavuze ngo mana se ndavuga ngo ntabara kandi aricyo cyanzanye, abandi bakatubwira ko yavuze ngo mana niki gitumye ndeka, mwe batubwira yuko amasaha yapfiriyeho, abandi bakatubwira atandukanye nayo, bamuhambye ahambwe na Simoni na Yosefu, abandi bati ni Nikodemu na Yosefu bari kumwe. Tugeze mu kuzuka Paulo, duhere kuri Matayo uburyo yabyanditse bitandukanye n'uko Mariko yabyanditse, uko Mariko yabyanditse bitandukanye n'uko Luka yabyanditse, uko Luka yabyanditse bitandukanye n'uko Yohana yabyanditse. Noneho bakagira naho bakubwira ko abigishwa b'ibyo bintu batari banabizi yuko bakwiriye kuzuka, kandi buri vanjiri muri izo zikwereka inyandiko zirenze imwe zivuga ko Yesu yabaganirije akababwira ati, umwana w'umuntu azagambanirwa amaboko y'abanyabyaha bamwice bamubabaze ku munsi wa gatatu azuke. Abo yabibwiraga nibo bagira ibiri bakatubwira ko ibintu byo kuvuga ngo azazuka ntabyo bari bazi. Ibi rero niba warakurikiye soma neza uko ryari rimeze, uko Bibiliya yari itubwiye, yatubwiye ko iki kintu ari ikinyoma,
ntabwo Yesu yigeze apfira ibyaha by'abantu. Iyo ni Bibiliya yabivuze, ntabwo ari njye. Masomo twaganiriye hejuru ubundi mwarabyumvise. Noneho baratubwiye ngo amaze baratubwiye muri inyandiko maze kugusomera mu kanya ngo yaje kubonekera abigishwa be ababwira yuko ubutumwa bugomba kwigishwa mu mahanga yose. Niba yibuka muri Matayo igice cyaho cya kabiri murongo waho wa gatanu na wa gatandatu, Yesu yari yarahanuwe yuko naza azaba ari intumwa y'Abayisraheli gusa. Dusomye muri Matayo igice cyaho cya 15 murongo waho 24, tubona ko Yesu yavuze ko atatumwe ku bandi bantu usibye Abayisraheli gusa. Dusomye Matayo igice cyaho cya 10 guhera ku murongo waho wa mbere kugeza ku murongo waho wa gatandatu, tubona ko ni intumwa abigishwa be nta handi yabatumye, yabihanangirije akabategeka ngo ntibazajya ahandi hantu hatari muri Isiraheli. Noneho umurongo ngusomeye mu kanya 10:23 Matayo, noneho yarabyeruye aravuga ati, niba barenganyiriza mu mudugudu umwe muzahungire mu wundi, ndababwira ukuri yuko mutazarangiza imidugudu yose ya Isiraheli umwana w'umuntu ataragaruka. Urabyumva neza? None ahangaha batuzaniye umurongo uvuga yuko ngo Yesu yaba nyuma yo kuzuka yaba yaragarutse akabonekera abigishwa be, yamara kubabonekera akaba ari bwo batuma mu mahanga. Icya mbere, Yesu afite ubushobozi bwo gutuma abantu kujya kwigisha ibinyuranye n'iby'Imana yamutumye. Murongo nakubwiye mu bihamuhamya yavuze ngo huko nge ntakurikiza ibyo ngiye nshaka ahubwo nkurikiza ibyo uwantumye ashaka. Yesu yabaho imyaka yabayeho yigisha akaburifinga abigishwa b'ibyo bagomba gukora naho batagomba kurenga, hanyuma akazazuka, nyuma yo kuzuka akongera akagaruka akivuguruza kuri bya bindi yari yaravuze imbere ngo anari nababwiye ko mugomba kwigisha muri Isiraheli gusa, none ubu ndabihinduye muzajye kwigisha mu mahanga. Kubera ko intumwa zabuze se, Yesu mbere yuko aza ku isi hari izindi ntumwa zabayeho mbere ye, na nyuma yuko avuye ku isi ntabwo abantu bari bashize. Imana yamutumye igatuma izindi ntumwa zose yari kongera igatuma n'undi, kandi koko n'ubundi yarabikoze. Ntabwo rero Yesu yabaho ubuzima bwe bwose ndabigishwa be afite umurongo ariho ngaze kongera wuvuguruze ngo kubera ko yazutse akaga. Erega naguha n'imirongo, naguha n'imirongo igaragaza yuko uyu murongo bamubeshyira Yesu ibi bintu atabivuze. Niba yarabwiye abigishwa be ko bagomba kujya kwigisha ubutumwa bwiza amahanga yose nk'uko uyu murongo ubivuze, nk'uko n'indi twasoma hari indi nanone irenze uyu nguyu nayo ibivuga yuko ngo yaba yarababwiye ngo bajye kwigisha n'amahanga, reka Bibiliya yo ubwayo ikwereke ko ibyo bintu ari ikinyoma cyangwa ubusa bitabaho. Aya mavanjiri yose yanditse ibi yose yarenga, urenga ya Matayo, urenga ya Mariko, urenga ya Luka, urenga ya Yohana, ibyo muri cya gitabo twasomye mu kanya kitwa ibyakozwe n'intumwa igice cyaho cya 11 umurongo waho wa 19, umutwe w'amagambo hari uravuga ngo ubutumwa bwiza bugera muri Antiyokiya. Murongo wa 19 uravuga ngo nuko abatatanijwe n'akarengane katewe n'ibya Stefano bagera i Foyinike n'Ikupuro no mu Antiyokiya, ari nta wundi babwira ijambo keretse Abayuda bonyine. Aha rero wakwibaza kuki nta wundi babwira gusa ibyo Muyuda, niba yarabahaye uburenganzira ngo bajye kwigisha mu mahanga. Ibyo bikaba byararangiye, inyandiko zikaba zarabivuze, icyo cyiciro tukaba twarakirangije. Aho batangiye kwigisha, kuki batigeze babwira abandi bantu, ahubwo bakaba barabibwiraga Abayuda bonyine? Kubera ko bari bakiri kuri ya briefing Yesu yabahaye yuko nta handi hantu bagomba kwigisha hatari muri Isiraheli gusa. Igira imbere mu gice cya 16 usoma umutwe w'amagambo uhari uvuga ngo Paulo ahamagarwa kujya i Makedoniya, urahasanga umurongo wa 6 uvuga ngo ubukeye banyura mu gihugu cy'Ifurugiya ni Galatiya, babuzwa n'umwuka wera kuvuga ijambo ry'Imana muri Aziya. Niba Yesu yari yarabahaye ubwo burenganzira bwo kujya kwigisha mu mahanga, uyu mwuka wera kuki yari arimo kubabuza kuvuga ijambo? Nese ntabwo bihita biguha ikimenyetso cyuzuye? Niba koko Yesu yarababwiye ngo nimugende mwigisha amahanga, kereka niba umwuka wera na Yesu bari batarabivugana babyemeranye, noneho wenda umwuka wera akaba yari arimo atanga amabwiriza atandukanye n'ibyo Yesu yasize avuze.
nusoma uwo murongo nagusomeye mu kanya muri Luka urasanga uwo mwuka wera ahubwo ari we waba warabiteraga ari nawe waba warabikora kuko ngo yabahumekeyeho abahereza umwuka wera uwo mwuka wera urimo kubabuza gute gukora ibyo Yesu yaba yarabahereye uburenganzira ntabwo ibintu bibaho ntabwo ibintu bishoboka abantu bajye basoma inyandiko ariko birinde gufana ntabwo yari umupira iyi ntabwo ari match bamwe bajya hari abandi bakajya hari ni ibintu wakagombye gusoma wowe ugafata umwanzuro ukareka kugendera mu kigare nkaho uri umwana muto ya cyangwa igitamamuga mwuka wera wabujije kuvuga ijambo ahandi hantu kuko Yesu nawe yari yabivuze imirongo yose twabonye tuvuga ubutumwa bwa Yesu buryere ntumwe y'Imana naho yatumwe n'intumwa ze naho yabatumye niyo cyatumye bashatse kubikora gushaka kwigisha ahandi mwuka ngo wera yarabujije ahubwo naho Somba umurongo waho wa 17 ngo wumve ikihisha inyuma y'ibi ari nacyo nakubwiraga mu kanya ngo ndaje nkikubwira niki haravuga ngo murongo wa 7 bagera ahabangikanye ni Musiya bagerageza kujya ibitoniya ari ku mwuka wa Yesu ntiyabakundira murongo wa 8 nuko banyura imusiya bagera iteroa nijoro Paulo ararota abona umugabo w'umunyamakedoniya ahagaze amwinginga ati amboka uze udutabare uribuka noneho ko uyu murongo nawo gusomeye mu kanya ngo urumva ko ahangaha baratwereka ko bagirageje kujya bajye kwigisha ahandi hantu umwuka bera kababuza wajya kwigisha umukere kabahagarika noneho kugira ngo iryo tegeko barirengeho nuko Paulo yabirose arose umugabo w'umunyamakedoniya amubwira ati amboka ariko umurongo twasomye muri Yeremiya wavuze ngo ntibukite ku nzozi zanyu mujya murota kuko babaharudira ibinyomba bababeshya sinabatumye niko biteka vuga aba bantu rero bagenda bavuga yuko iby'Imana yavuze kabishyira mu mategeko kabishyira bakarangwa kabahamuzi Yesu akaza kabishimangira karinda ubwo bituma bigishwa be hanyuma bakaza kubivanwaho nuko ngo barose ibi ntabwo ari ubutumwa ibi ntago intumwa itumwa gutya icyambere Yesu nawe yari intumwa yagombaga gutuma icya kabiri ntabwo Yesu yagombaga kurenga imipaka Imana yamuhaye icya gatatu Yesu yajya no gutuma yari kureba umuntu wundi atuma mu bigishwe mu babanye muzi ubutumwa bwe n'imigenzereze ye yose ntabwo yagombaga gutunyima uwamurwanyaga hanyuma uwamurwanyaga ajye kwigisha mu mahanga kandi Yesu yarabyanze noneho iyi ibi bintu bibiri umaze kumimenya ukamenya neza yuko mbere na mbere yari umuntu urwanya Yesu ukamenya neza ibi yise ko ari ubutumwa ngo yahishuriwe kagomba kujya kwigisha amahanga noneho uhitushyira hakadomo ryari iyo umaze kumenya ngo Yesu wundi amaze guhabwa ubwo butware bwo kwigisha bw'ikinyoma budafite naho bushingiye yigishije abantu koko inyigisho zima yigishije ibintu bisa ko avuze ko ari Yesu wamutumye ibyo Yesu yigishije nawe nibyo yaje yigisha usanga atari byo ariko nanone ntarava muri iki gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa ndashaka kukubwira ko iyi myigishirize ya Pawulo uko yiyise intumwa n'uburyo yatangiye kwigisha amahanga bamwe mu bayuda bamwe mu bayisiraheli bo bananiwe kubyumva bananirwa kubyemera bahitamo ko bamushyikiriza inkiko kuko arimo kurenga ku mabwiriza n'umurongo bahawe banza usomeye igitabo cy'ibyakozwe n'intumwa gice cyaho cya 21 murongo wa 27 mutwe amagambo hari bavuga ngo abasirikare b'abaroma bakiza Pawulo abayuda nuko iyo minsi 7 yenda gusohora abayuda bavuye muri Aziya bamubonye mu rusengero batera abantu bose imidugararo baramusumira murongo wa 28 barasakuza bati bagabo ba Isirayeli nimudutabare uyu ni wa muntu wigisha hose uyu ni wa muntu ugira uti uyu ni wa muntu wigisha hose abantu bose gusuzugura ubu bwoko n'amategeko n'aha hantu kandi yazanye n'abagira iki mu rusengero ahumanya ahera hima umugabo kubera kujya kwigisha aho batamutumye cyangwa aho abayuda n'abisiraheli bari babujijwe kurenga mu bigendanye no kubwiriza ubutumwa bwiza byabaye ngombwa ko bamufata bashaka no kumwica imirongo ikurikiye ivuga ko bashatse kumwica hanyuma birangira bamugejeje mu nkiko ariko uyu mugabo yita Paul ageze mu nkiko yabakoreye agashya atangira kwiyerekana mu ikubitiro kwikubitira mu bigendanye n'inyigisho se Paul amaze kugira mu rukiko yihaye ubwoko bwose bw'abayisiraheli ubwo bwose yarabwihaye nibo byibuka mu isomo ryatambutse nahuye akabitwa abayisiraheli n'abantu 12 bakomoka kuri Yakobo Yakobo niwe wiswe Isiraheli ni ubwoko bwa Rubeni
n'ubwoko bw'abasimeyoni, n'ubwoko bw'abayuda, n'ubwoko bw'abazebuloni, n'ubwoko bw'abayisakari, n'ubwoko bw'abadani, n'ubwoko bw'abagadi, n'ubwoko bw'abaasheri, n'ubwoko bw'abanafutani, n'ubwoko bw'abayifurahimu, n'ubwoko bw'abamanase, n'ubwoko bw'ababenjamini. Ubu ni ubwoko 12 12 bw'abayisiraheli. Aya mazina nayo yagusomeye ubwo nakubwiraga umurongo uri mu byanditswe na Matayo igice cyaho cya 29 umurongo wa 17 n'igice cya 20 cya 19 umurongo wa 27 na 28 Matayo 19 igice cya 27 sorry munyihanganiraho gatoya ni Matayo igice cyaho cya 19 umurongo wa 27 n'umurongo wa 28 umutwe w'amagambo hari uravuga ngo iby'abarekeshejwe ibyabo no gukurikira Yesu umurongo tangira uvuga ngo maze Simoni Petero aramubaza ati databuja dore ko twasize byose tukagukurikira none tuzamera dute 28 Yesu aramusubiza ati ndababwira ukuri yuko mwebwe bankurikiye ugiye cyo guhindura byose ngo bibe bishya ubwo umwana w'umuntu azicara ku ntebe y'icyubahiro cye namwe muzicara ku ntebe 12 mucire imiryango 12 y'Abayisirayeli imanza iyi miryango 12 y'Abayisirayeli ni iyi ngiyi imaze kukubwira ariko ubwoko bwa gatatu bwitwa ubuyuda nibwo Pawulo yahise yiyitirira akigera mu rukiko soma ibyakozwe n'intumwa gice cyaho cya 22 umurongo waho wa gatatu wumva amagambo hafi umurongo wa gatatu uravuga ngo mutwe amagambo hari Pawulo yiregura imbere y'abashakaga kumwica umurongo wa gatatu ndi umuyuda wavukiye itaruso n'ikirikiya ariko nakuriye muri uyu murwa nigishirizwa ku birenge bya Gamaliyeli kwitondera cyane amategeko y'abasogokuruza yose ngira ishyaka ry'Imana nk'uko namwe mwese murigira none umurongo wa gatatu wumvise ukuntu mabwiye ukubwira ndi umuyuda wavukiye itero ubu ni ubwoko bwa gatatu mu moko y'Abayisirayeli abambere nakubwiye ko ari Abarubeni abakabiri n'Abasimeyoni abagatatu ni Abayuda ubu ni bwo bwoko Pawulo yahise yiyitirira kugira ngo agaragaze yuko nubwo arimo kwigisha amahanga nubwo arimo kwigisha aho bamubujije ariko nta kibazo nawe ni umwe muri bo nta kibakagombye kuba bamutwara amaze kuvuga ko ari umuyuda si bahoraga bamufata bagahora bamutwara bagahora bamufunga bagahora yahoraga mu manza ahora yiregura bamuziza kurenga ku mategeko no kumabwiriza ugire ngo nubwo bwoko bwo nyine yihaye se reka da yihaye nubwa kabiri ubundi bwoko yihaye abusoma nanone mu byakozwe n'intumwa gice cyaho cya 22 umurongo wa 27 avuga ngo umutware w'ingabo haraza haramubaza ati mbwira mbese uri umuroma koko nawe ati kandi yavuze ko ari umuyuda ntabaye umuroma reka tugende mu gice cya 23 usome umurongo waho nushaka kuhere ku wa mbere haravuga ngo Pawulo atumbira abanyarukiko arababwira ati bagabo bene data nahoranye umutima utagira ikibi undega mbere y'Imana kugera kuri uyu munsi ambari mari sobanura kandi mbere yavuze ko yicaga bakurikiye Yesu. Murongo wa kabiri Ananiya umutambyi mukuru ategeka abamuhagaze ruhande kumukubita ku munwa. Murongo wa gatatu maze Paulo aramubwira ati Imana izagukubita warusika rusizwe ingwawe wicajwe no kunshira urubanza nkuko amategeko ategeka maze ugategeka ko bankubita uca ku mategeko. Murongo wa kane abahagaze aho bati uratuka umutambyi mukuru w'Imana wa gatano Pawulo ati bene data sinarinzi ko ariwe mutambyi mukuru kuko byanditswe ngo ntukavuge nabi umutware w'ubwoko bwawe murongo wa gatandatu maze Pawulo amenya yuko igico kimwe cyabo ari cy'abasadukayo ikindi akaba ari cy'abafarisayo avuga cyane mu rukiko ati bagabo bene data ndi umufarisayo ndi umwana w'abafarisayo ibyanzanye muri izi manza nibyo niringira kuzabona ari byo kuzoka kw'abapfuye ubu ntatubwiye ko ari umufarisayo tubaye dufite umwanya twasoma n'indi mirongo mu Baroma yavuze ko ari umubenjamini yihaye ubwoko bwose ntago nzi ibi byose ararwana n'iki yavuze ko ari Yesu wamutumye akanagaragaza aho naho yamutumiye na ibyo anitwa byandikira gusa ariko abangaba bari bafite briefing ikomeye ntabwo yagombaga kubibaza nawe kuko iminota rero nayo turangiranye
y'igice cya kabiri reka nkwibutse gusa umurongo uri muri Yohana igice cyaho cya gatanu umurongo wa 23 aravuga ngo njye naje mu izina rya data ntimwanyemera ariko undi naza mu izina rye ubwe we muzamwemera. Nta gushidikanya yuko uburyo abantu bemera Pawulo bakamufata nk'intumwa nta muntu wamutumye ari ukubeshya gusa ngo yabonye umucungu rutuye izuba ngo yarose umugabo w'umunyamakedoniya ngo amubwira ngo mbokuze udutabare ngo mpita amenya ko ari Imana intumye kuvuga ubutumwa bwiza kandi Imana ivuga iti abo sinabatumye ntimuzabemere njye ntabwo nigeze mbatuma bameze gutyo. Usanga abantu aho kugira ngo bumve inyigisho za Yesu bahisemo kwiyumvira inyigisho za Pawulo. Pawulo ni uyoboye niwe abantu bahisemo kumva ko ari we uvuga ibiri byo. Ariko nakubajije niba wamaze kumenya Pawulo uko yari ameze mbere ukaba umaze kumenya ibyo uburyo arimo kuvuga ko yabaye intumwa ukaba umaze kumenya ibyo arimo kuvuga mu rukiko umubajije ati Yesu ubwoko bwawe nubati yego undi yamubaza ati Yesu ubwawe nubu ati yego bwose akabwitiga ubundi niki kikwereka ko Yesu nibyo yigisha nta hantu bihuriye n'inyigisho Yesu yigishije. Nuko niwinjira mu myigishirize ye uri buze gusanga ibyo yigisha bihabanye.